iki? Siko mugiye kubyara kandi kantu. Wazaniye amazi nkinywera. Ashushe se cyangwa konje amazi? Ndaje nkuzanaho imvura cyangwa mu kibindi, kuko iyo nda sinjya yayiguteye. Ko twari twagiye gusenga na ba Bonete badukatiye. Ubwo nyine bahise bigira kwirebera abagabo ko bameze buno se. Si iki? Siko mugiye kubyara kandi kantu. Gakana usa umwana warindwi afite ntabwo atibuka amazina yabo, ngo agiye kongeraho n'uwa munani. Njyewe ikimbaza nuko natazajya ku ishuri ngo ndi umukobwa. Ureke ishuri aho kugira ngo ureke njye narivamo. Umva, baratubyaye, bafite inshingano zo kuturera. Uziga, ndabizi neza. Gasiki, urabizi neza nziga. Umva kanya, utize n'ubwenge nzi ufite byambabaza. Gasiki, nicyo nkukundira. Igendera aho. Ariko Mana yanjye, Ngenda ngiye kubyara noneho ni iya 12. Uziko n'abana nabyaye mbere ntakibibuka? Harya ngo tujye tubyara abo dushoboye kurera? Ubundi se ninde uza kubanderera? Keve, Keve! Mama, wampamagaye? Kijya cyitaba. Wazaniye amazi nkinywera. Ashushe se cyangwa konje? Gereza n'amazi, Keve, nzanira amazi akonje. Yo mu mugezi se cyangwa y'imvura? Mana yo mu ijuru we, ibi ni iki koko? Amazi, ndaje nkuzanaho imvura cyangwa mu kibindi, kuko iyo nda sinjya yayiguteye. Ugize ngo Ribera ribwanamo amazi ubusanzwe ahandi mu bukwe nacikaga kanigendere bantu. Ariko ubundi uru ni urubyaro? Ubu bariya ni abana cyangwa ni fotokopi y'abana? Si ubundi ko abandi babyara bakagubwa neza, abana bakabakiza, aho ngewe abandi bamwe babaye abasinzi, abandi bigize indaya. Keve we none hasigaye ari na mayibobo. Ejo bundi bazantumaho bambwira ko yibye. Imana ikwiye kungirira neza pe, ikampindurira amateka. Urabona ngo kariya gahungu karansuzugura di. Keve anca amazi kuriya koko ndi nyina? Buriya yaraziriwe ngo marantera ubwoba, wenda ngo mbe narahagarara kubyara. Umva gusa, nzababyara paka mbonyemo umuyobozi ukomeye cyane. Byaba na ngombwa uzanayobora muri iki gihugu, nawe akicara akavuga akampesha ishema. Ha, koko urabona ngo aranca amazi koko? Sha, ntihazaburamo uzangirira akamaro, nanjye nkajya ngenda rwose nirata mvuga ko nibura ari nawe muzima narokoyemo. Ahari wenda nirinda ntwite, ntawamenya, uyu ashobora kuzankiza amarira. Ariko nayo siyo yonyine nzabyara, nzababyara byo ndunda nuzuza isi, kuko no muri Bibiliya haravuga ngo mubyare mwororoke mungane n'umusenyi wo ku nyanja. Ubwo rero umusenyi murabyumva, baba ari benshi nyine, ngomba kubabyara. Ese ubundi uriya mugabo we wundi aba yagiye hehe? Abana barinda iyo bansuzugura, areba hehe? Ariko wasanga yagiye muri ka kabari ke, akabari yakagize nk'aho ari ko mugore we, cyangwa wagira ngo ni ikuvuro yiyorosa imvura iyo iguye. Ndabona bagasikiri waje, reka nceceke atabimubwira. Agasikiri ndamuvugira. Urusengero se babigishije neza? Batwigisha neza, uretse ko batubwiye ku mugore w'umupfapfa byara buri kanya. Ntabwo ngo ari buri kanya, ariko ni buri munsi, wagira ngo afite koperative agiye gushinga. Umugore w'umupfapfa? Umugore w'umupfapfa se ubwo ninde bari bashatse kuvuga? Nyine uwo mugore w'umupfapfa abyara nkawe. Ngabyara nkanjye? Umva, bivuga ubirangize, wibicamo kabiri, kuko n'ubundi nakumvise. Gasiki, wavuze gake atakwirenza. Ntabwo uzi ko igi ryahanuye? Ndabizi ko igi ryahanuye inyoni. Si mama arabizi neza, ashobora kugira ngo turi ku mutu. Ha, komeza umubwire, ndaba ndeba ibyawe. Ariko ubundi mama, reka mubaze ikibazo ko nari natinye kukubaza akanya n'ahandi. Ngo mbaza cyangwa se ujajwa jajwa ibyo ujajwa, ubundi uva imbere ugenda. Ariko se mama, wibuka umubare w'abana umaze kubyara? Ese mama, ubu ngubu bino biryo wabirya bikakubyibushya? Ngo bikakubyibushya? Si amateke se? Birya, nutabirya ubireke cyangwa bakuru bawe babirya, ubundi uburare. Ese uyo wabwiye ngo indyo yuzuye, wumva ko ari ibingibi? Indyo yuzuye ushaka na dodo ugasoromeraho, si byari kuba bibaye? Aya mateke murabona ataryoshye? Dore harimo n'ibishyimbo byinshi. Se mwebwe ko mushingaranye inyuma ya nyoko, muri gukora icyaha? Ibishyimbo si ibi byubaka umubiri. Ese bwanze kurya? Mbanza kuyarya nyine ngo ni amateke. Bireke, ndaje mbirire. Ariko iyo abana bo bamaze kureba, kandi ubu ngubu tubura ibyo tubaha, ugasanga bwagira inzara. Ntabwo bazi ko uburyo mu yawe. Nyine kubera ko ibiryo babibona, niyo mpamvu abana baba babona kuryama ntabwo barya vuba. amateke. Ugenda kuryama. Wowe garuka usubire mu bibazo wababazaga, nuko niba mutera inda ku buryo mubaza nk'abana bagiye kubyara. Ndatwite, ndamaze. Aratwite, ariwe wabimuteye. Umva papa. Ni ukubwira ngo usubiremo ibyo wabwiraga nyoko. Nyine ntujya ngo ni ukukubahuka. Wowe na mama mujya gushakana, mwasinye kontara y'abana muzabyara. Hano tuzabyara, ntitwakubyaye tukakurera ugakura. Niyo mpamvu n'uyu mama wagiye kubyara tuzamuheka, umukarabye n'abandi 15 bamusigaye inyuma, tubyare, twororoke, dusagurire n'amasoko. Wenda ni 30, kuki muri kubagira bake ariko? Wumvishe? Nemana. Tugomba kubyara ngo turabyara batatu se, aya mateke azige mwebwe ngo mwavukiye muri vision. Ubuse ko baba bayaretse, yaba afite nibura abandi bari inyuma yawo, ubu ngubu nibo bari kuyarya. Iyo bayarya njye mba nyasanga muyareke. Mwebwe ko muri kuza mumagarara hejuru, ntibakiranuka. We nakubwiye ngo uze kunyiyambika ubusa imbere, ntabwo ndi ba basore ugenda urabura, genda ukire ubwo busa bwa busore bwanyu. Nuko ntukajya tukabana. Nibagitera inda. Sasa si wowe wabibaga ubagurira. Njyewe mbagurira ubu busa, sinagikuze ari ikintu kigera hasi, none yakigejeje mu matako. Byasabwe umukecuru ubundi. N'ubutako bwako. Kuyagura hano ari umukecuru. Bumva imbere, mugende. Wowe urayifata ukagenda, mwese mugende, mugende. Mwebwe murampfiriye, gasikiri niwe muntu mfite. Genda mwanjijima, munaburare k'amateke yarahari nayo nariyiririye, murajya murya ikimwoka ry'umuriro. Sha, umuhungu wanjye ni gasikiri aho mwewe cyamvuye. Abaje yishonje. Asohozana ibiti kumumara. Ubundi se ko ubundi se hari. Wabonye ibyo nakubwiraga? Bariya batangiye kukwambara ubujipo bureba amoko y'isengeri, waba utekereza ko abana bazabyara? Uwo muri urugo uzajya ukandagira ukandagira umwana, utambuka ukandagira umwana, wowe tuzababireba. Ushatse kuvuga ko bizabyarira hasi, byabimanika noneho. Ariko se ibi ni ibiki koko? Waba uri mu biki koko?